الله. Bismillahi rahmani rahim. Umudawati ryahamye Iyamuremye Isa. Amahoro y'Imana abane namwe nshuti bavandimwe bantu mutureba kuri YouTube yacu Gusenga Imana Imwe TV. Uyu munsi rero, uyu munsi turabaje kugira ngo tuze kuganira ku bintu bijyanye n'umuntu ushobora kukwishushanyaho. Nagira ngo tuze kuganira ku bimenyetso biranga indyarya ni bitatu. Hari umuntu ashobora kukubona akakwitegereza ariko akakubwira ngo uri inshuti yawe, ariko nagira ngo umunsi tuganire ko ibimenyetso biranga indyarya ni bitatu. Icya mbere rero ikizakubwira ko umuntu ari indyarya, iyo aganira arabeshya. Ibikorwa bye bya buri munsi iyo ari kuganira ni ukuri kw'Imana, za wallahi ndakagira gute, ndakagira gute n'abantu batemera Imana, ndagatora mama, ibintu byinshi cyane. Kandi ibyo bintu byose ari gukora azi ko ari kugira gute, kari kubeshya. Iyo aganira rero muri kumwe, ikizamukubwira bya bimenyetso biranga indyarya ko ari bitatu, iyo aganira aba arabeshya. Uwo muntu uburyo aba ari kukubeshya, afata akiyitirira imitungo, akiyitirira amahene, akiyitirira inka, akiyitirira amafaranga, ariko kumba azi neza kari kugira gute, kari kukubeshya. Uwo muntu rero numubona iyo aganira arabeshya, uwo nguwo azaba ari iki? Ari indyarya. Iki ni ikimenyetso cya kabiri. Iyo yizewe arahemuka. Wamuhaye ikintu cyawe, urangije wamuhaye telefone yawe, wamuhaye buri kimwe cyose, ariko uramwizera, igihe cyo kugera kugira ngo aze kugarure bya bintu agira gute? Arahemuka. Iyo yizewe agira gute? Arahemuka. Icyo bishatse kuvuga iki rero? Uzamuha buri kimwe cyose, uzamukorera buri kimwe cyose, muzapanga gahunda zose, ariko iyo bigeze aho bya bintu kugira bikuzanire, iyo agira gute? Arahemuka uko byasa rwose. Ng'ikindi kimenyetso kiranga indyarya. Ikimenyetso cya gatatu, iyo atanze isezerano bavandimwe, iyo atanze isezerano araryica. Aryica ate? Mwasezeranye ko uyu munsi muri buhurire hahandi, uyu munsi ari bukuzanira amafaranga, uyu munsi ari buguhe buri kimwe cyose, uyu munsi biragenda gutya, ariko rya sezerano yatanze akagira gute? Akagica. Ngibyo rero bimenyetso biranga indyarya. Iyo yizewe arahemuka, cyangwa se atanga isezerano akagica, iyo aganira agira gute? Arabeshya. Rero turagira ngo bavandimwe mwirinde ibi bimenyetso. Umuntu wese uzakuzanaho ibyo bimenyetso uzamenye ko akubeshya. Welcome this video kugira ngo uyisakaze ari hose. Share, comments nibyo dukeneye imbere zanyu. Gusa turagira ngo aho YouTube imaze kugera ni heza, nawe wakora dawa. Gukora dawa ntabwo kuguma mu rugo gusa. Gukora dawa, gukora ivugabutumwa, dusigaye twaragimuriye hehe? Hano kuri YouTube, TikTok ndetse n'ahandi. Aho rero wagerageza ugasakaza iyi video kugira ngo ibintu bigende neza. Rero amahoro y'Imana abane namwe. Shalom. Nta kindi, Imana izategeka abamarayika kugufata wowe bakujugunye mu mwobo, cyangwa se bakujugunye mu muriro utazima. Icyo gihe uzaba ari munsi y'indiba y'umuriro wa Jahannam. Dusaba rero bavandimwe b'Abayisilamu namwe mutari Abayisilamu mutureba mukunda ibyishingisho byacu ko bigomba kubikora commentaire, mugasharinga kugira ngo tuzaze tubana mu kindi gice kigiye gukurikira. Amahoro y'Imana abane namwe. Turabasaba rero ko mwadufasha muri gahunda z'ibitekerezo byanyu, mureba iyo nimero iri aho ngaho kuri screen, muduha ibitekerezo, mukora commentaire, mukora share ndetse mutibagiwe na subscribe kugira ngo iyi video igere ku bantu bose. Turabakunda cyane, tubararikira ikindi gice cya kabiri kizakurikira izi nyigisho. Turabakunda cyane, insha Allah taala.